Barahari benshi baje bakadukoma, ariko uyu munsi utamenya ngo ari hehe. Tugakomeza tumutegereza. Hari abahanzi benshi tuzavuga, ariko hari n'abandi tuzashimira bamaze imyaka 10, 10 na bashayininga badukoma. Ariko utakibishoboye ntatubwire rwose, sibyo? Akore retirement ku mugaragaro, tureke kumutegereza. Kandi n'abahanzi bashyashya nabo bareke kuza babyinjiramo gutyo gusa. Oya, umuziki ntabwo ari gutyo. Umuziki, ngwino utubwire ati: "Njye ndahari, ndi active mu muziki." Nunabivamo utubwire ati: "Naciyeho, ntabwo nyiri mu muziki." Ariko ibintu byo kukubeshyabeshya, oya. Ibyo ngibyo nibyo ngira ngo uyu mwaka tugire gute? Dushyire hasi. Uri mu muziki awujyemo, utawurimo atubwire ibindi ahugiyemo, naho tumuteze imbere. Kora subscribe, ukore like, utange na comment umuhanzi twazaganiraho. Na benshi tuzabasezerera.